Yes rero tubayikaze bakunzi ba BTN TV tubabwira ko nama kuri imikino no mwanya musanzwe muziko tuba dufite rero kuva sasaba kugeza ku isa isa 8 ariko cyane cyane kwa kane no kwa gatano tubategurira umutumirwa tuganira kuri sports zitandukanye nkuko mubibona ku ma screen yanyu kuri iryo jambo sports zone muraza kureba kadirishya cyangwa sakazeru kagenda kikaraga kagaragaramo imipira y'imikino itandukanye bigusobanurira ko sports zose tujyayo ntaho twirimise n'uyu munsi rero ni njyewe Jean Paul Dushime ndi kumwe n'umutumirwa n'umutoza mu ikipe ya Legue Volleyball Club uyu mwaka babuze igikombe bakiye umwanya wa gatatu ariko nibo bari aba champion mbere yuko sezo isozwe ejo bundi rero tujye kuganira byinshi bitandukanye muha ikaze cyane ikaze Benon wakoze cyane amazina ni Benon Mugisha bavuga Benon Mugisha okay ikaze muri studio za BTN TV wakoze cyane ndetse burya aba sportif yo bageze turavuga tuti muri sanga hani mu rugo sibye kuba tugutumiye nation ejo bundi ngira ngo tugutumiye wakwita bakarame Ntabwo turi butinde rero turaza guhera kubigendanye wenda n'ubuzima bwawe Benon Mugisha akomoka he ese arubatse ni ngaragora tubwira Ya amazina yanje ni bavuga Benon Mugisha head coach wa Legue Volleyball Club ndubatse mfite umugore mfite abana batatu bana narimo abahungu n'abakobwa umukobwa umwe n'abahungu babiri afite imyaka ingahe Benon batuga Mugisha ndacari mutoya ya 33 years okay ya 33 cyane ikaze rero ngira ngo uzwi muri volleyball umaze igihe kingana cyane mu Rwanda mu Rwanda naje October 2018 so kuswa 10 bibiri na 18 ubwo ni imyaka ibiri umaze mu Rwanda neza ubwira renga iminsi mike cyane kariyeri yawe ya volleyball wayitangiriye ryari wayitangiriye nayitangiye Bugande muri 2010 ndi gutoza ikipe yitwa Sports Sports ndayibona wakinnye volleyball nabwo nakinaga Sports watangiye gukina volleyball ufite nk'imyaka ingahe natangiye gukina volleyball ndi muri primary ariko nta nibuka imyaka ariko nayo ndi muri primary ariko ngakinira secondary yuko aba secondary icyo gihe ngira ngo volleyball yari ikiri ntoya muri Uganda batabizi ariko by coincidence njewe nsanga by coincidence nta n'umuntu ntoje nsanga ndi kuyikina so nkaguma nakinira secondary kandi ndi muri primary Okay, waje rero gutangira kubigira umwuga ryari wenda ubwo mbere yo kugera muri Sports hari indi kipe yakiniye wenda utangiye kubigira umwuga? Muri Uganda ntakiri ize kugira ngo ihindure amakipe. Kubera cya mbere ntabwo uba uri kureba cy'ikipe y'urukujamo kigiye kuguha gusumba iyo urimo. So usually dukinira mu kipe imwe then ugakora kandi kazi cyane rero uza muri rege ujya kuza n'abayobozi bagukontakse ese nawe ubwawe hari uburyo wabigezemo uruhare byagenze bite kugira ngo uze muri rege dore ko hari ekipe yavutse ishaka gutwara ibikombe ndetse igaragaza ko yiyubatse tubona uraje byagenze bite kugira ngo inzira yawe kugira ngo uze muri rege before kuza muri rege twazanaga nazaga hano ni na Sports tugakina natwaye na GMT ni na Sports tuba kabiri mu bagabo I think in 2016 ntibuka neza so nguma ndaganira of course n'abakinnyi bino n'aba managers none muri 2017-18 ntangira kuza kureba imikino y'inaha ntangiye kuza kureba imikino y'inaha niho nahuye na manager wa Reg manager Robert so arambaza ngo ikipe uri kuyireba imeze ite nabwira ngo nta kibazo kabisa ngo imeze neza arambaza none se uje ukayitoza byagenda bite
wareba yuko twakwimprovinga amyango ya twakwimprovinga ariko ikipe ni nziza ya aho niho byatangiriye urahageze ikipe wayisanze ute muri rusange ikipe ya Rege ikipe nayisanze meza neza think ikipe nayisanze ari ku mwanya wa kabiri wa gatatu ya yani ngeze hano dutwara championa dutwara Rutsindura dutwara Kayumba dutwara Karedas so before ngira ngo Rege ari fite igikombe kimwe cha Rutsindura cyane yeah so ngeze hano dutwara championa dutwara Rutsindura ubwa kabiri dutwara Kayumba dutwara na Karedas wasanzwe te championa ndetse na volleyball yo mu Rwanda hari uburyo wayikurikiranaga uri muri sports cyangwa se uri Uganda na uri mu bikorwa bya volleyball ariko yaba iyo wumvaga cyangwa iyo wazaga uje nawe gukina na ama equipe yenda yo mu Rwanda ese wayisanzwe te noneho yinjiyemo championa muri rusange cyangwa se volleyball yo mu Rwanda volleyball yo mu Rwanda nasanze icya mbere ariho naza nabonye iri a bit more organized than ya Uganda yeah so tugiye kugenda imbere nta after like one season ishize nsanga nabo organization itangiye kuja hasi so sinzi byabaye ariko competition wise of course ya Uganda ifite competition nyinshi kandi bayifite amakipe menshi nico cyambere kandi ayo makipe menshi aba harimo nk'amakipe 8 imwe yatsinda indi ubwo ni ama ekipe 8 yose akomeye competition iri hezo ubwo ngo ikipe ya 8 ihuye ni yambe ntabwo uzigiye gutsinda cyane kubera muri Serie A Uganda bafite 12 teams Kipe makumi ya biri muri seri ya mbere. Mucicuro twiti ya. 12. So seri A nkuko ureba nkuko turi batandatu. Natwe tuvuga ngo na makeup atandatu akina. Icicuro twakwiti cya mbere. Yes. Kandi ya 8 yaza igatsindi ya mbere. Ya 7 yaza igatsindi ya 2 nangi ya mbere. So urareba competition ibiri hejuru cyane. Iri hejuru cyane kandi n'abakinnyi baba ari benshi cyane bashaka gukina kwigaragaza ya kwigaragaza nuko hatarimo amafaranga n'iki ariko baba bashaka gukina cyane ubwo mpise nibaza iyo urebye byo ndabizi n'ikibazo kiri mu mikino y'ino cyano mu Rwanda usanga dufite ama equipe make cyane naje hatana ugasanga n'ubundi n'ibyende tuvuga ngo niba ari playoff turabyiteze n'igisagara ni Rege ni UTB ni APR nta yindi ishobora kuzaho wenda na ama equipe y'ibigo bya secondaire bya kaminuza se bazaza hafa aho ubona niki wenda kibura kugira ngo ama equipe yacu abe menshi I think cya mbere kugira ama equipe abe menshi abakinnyi bafite kuba benshi reba abakinnyi icya mbere abakinnyi ni bake so abari ku developing abakinnyi muri kuzamura abakinnyi bafite ngira ngo gukora cyane kugira ngo abo bakinnyi bazamuke kandi abo bakinnyi bazamuka bafite kubaha chance yo gukina mahirwe bakabona aho bakina bigaragaza yeah bonyine buri kipe maybe kabana nabo bana nka babiri nanga umwe at least bakazamuka apana gukoresha like same players kugira ngo umarenka maybe 8 years uri gukoresha aba bakinnyi bamwe nta n'umwe uri kuvamo nta n'undi uri kwinjiza so urareba kugira ngo ubone abakinnyi benshi bifuza kuba bari gukina nabo cyane cyane icyo kintu uvuze ni cyo none n'ikintu mise nibaza uza muri Rege uwo mwaka wa mbere uhagera wasanze equipe nibyo wambwiye ati yari nziza ariko se nahise nibaza ari abakinnyi yongeyemo wowe ubwawe wenda muri recruitment hari zakozwe inyuma uhageze ariho naza nta recruitment yo nakoze kuko nasanze equipe already irimo rushano ya already bararangije kugura abakinnyi so bari bahari then season imwe irangiye abakinnyi baja mu yandi makipe so noneho twatangiye kugura abandi bakinnyi
kuri iyo sezo ya mbere utwara icyo gikombe wabuze ibikombe byinshi mwatwaye kuri iyo sezo wari umwaka mwiza kuri Legenda byibuka yari meze neza ibikombe mwarabitwaye ubona ari iki wenda mwarushije abandi mwari mwisumbuyeho kurusha abandi urareba muri iyo sezo ya mbere ikipe yari ifite abakinnyi benshi itwaye dufite depth nubwo umukinnyi yagiraga nk'ikibazo ubundi umwanya wasangaga hari abakinnyi bahanganye babiri bose bakomeye Yeah. So kigatuma competition ija hejuru. Yeah. So icyo nico cyatumye nabo baguma bara performing ku high level. Rero ubwo sezo ishize mwari champion mutwara n'ibikombe iyi sezo byagaragaye ko byagoranye. Wenda ni COVID yaje ituma sezo idakenwa mu buryo busanzwe uko twari dusanzwe wenda tubona imikino ikenwa ariko bagiye n'ubundi gusa nkaho basubika imikino hari uburyo wenda ama ekipe yari yarahagaze iyi sezo mujya kwinjiramo mwayinjiyemo mubona n'ubundi muri fit cyangwa se mwuzuye ku buryo nta kibazo cy'abakinnyi cyangwa ibindi bibazo mwabonaga muri tari guhatana reba sezitangira twari tumeze neza twari turi ku mwanya wa mbere kandi dufite amanota menshi kuruta abandi cyane ariko hagiyemo hazamo ibibazo period ya COVID bakinnyi bamwe barahagarikwa abandi ntabashaka kongera amasezerano because of that long period so rather by that long period niba ugiranyemo ibyo bibazo nta bibazo byoroshye kugira kubera nta wa repressing ako kanya ufite kuri pressing after season irangiye cyane okay wenda hari akantu uvuze wenda tunagarutseho uvuga ati hagiye hazamo ibibazo wenda no kongeramo abakinnyi biragorana ariko urebye ari igihe mwigeze gusa nkaho mujya imbere ariko amanota bagenda bayakuramo ku mikino mwatakaje iyi sezo mbere yuko COVID iza ibintu byari bimeze neza muri ekipe mbere yuko COVID iza yari imeze neza kubera twatwaye na Kayumba Kayumba so twari turi ku rwego rwo hejuru kabisa urebye wenda se abo mwari muhanganye bakonkira muba muhanganye yaba UTB yaba Gisagara na Abel wabonaga iyi sezo uko zari ziri niko wenda n'umwaka wari washizemo twari igikomere ko zari ziri cyangwa nazo zari zarisumbuyeho zari zarisumbuyeho ahubwo no kuturusha ya kubera nka ubonye ko ikipe nka ya UTB I think ifite abakinnyi 10 bakina mu national team cyane so ureba urebye na Gisagara yadutwaye umupaseri dutwara think Flavien na waja muri Gisagara so nayo yari ikomeye umupaseri Sylvestre yes so urareba amakipe yose yarakomeye yeah ese nk'abakinnyi nka ba Sylvestre bagiye na Flavien kuki mwabarekuye mu ikipe ya Rege kandi muso ari abakinnyi wenda bari bubafashe kukongera ngo ubwo umupaseri mwasigaranye n'icyusa kuki mwarekuye abo bakinnyi urareba muri negotiation y'abakinnyi hari ibintu biba byo muri negotiation aba yo ibintu biza ku side yawe nanga bikaje ku side ye so umukinnyi bitewe nuko ari kumvikana mu ekipe ibyiza wenda bamwemerera ubwo areba hari inyungu so urareba hariho umukinnyi arakubwira ngo hano hari inyungu kurusha nanga ndagenda ku because of ABCD so nta kuntu kuko wahata uwo mukinnyi kugira ngo ahagume cyane ubwo rero twinjiye ejo bundi dusubukura imikino muri volleyball hari ikintu twagendaga tubaza wenda abatekinisiye wenda twabajije mu yindi mikino no muri volleyball hari aho wenda wakurikiranaga amakuru ese ku bakinnyi banyu muri COVID nkasubuka imikino byibuze barakoraga hari uburyo mwabahaga amabwiriza yo gukora imyitozo ku giti cyabo byari byoroshye muri volleyball birakunda ya physique bakoraga physique ya nta byo gufata kuri baro gufata kuri baro bera gufata kuri baro ufite gukina na mugenzi wawe so bakoraga physique ma group make yanka batatu nanga babiri ya bagakora physique nta kindi cyo bakoraga ni physique gusa wasanze bari ku rwego rungana gute se bari bara manutse cyane kuko ntago abasanga kuri ritime bariho n'ubundi bakina ariko ese wasanze byuze baramanutse cyane barashise ese bari hagati na hagati byari bimeze oya ba of course nta bari ba
bari hejuru bari ariko nta bari bameze nabi yuko ari iriya physique umuntu wari wese yafite fitness biriya byose bya baro niki biraza buhoro buhoro kera baro nuko yimenyera ya ariko nuko of course twagize imisi mikeya ariko ubonye na match urareba abakinyi ntabari unfit bari fit ariko ni bintu ni amakosa menshi kandi ayo makosa of course ni ukumanza wamenyera gukina cyane tubona rero murasubukuye mutangira mutsindwa ndetse na Gisagara amaseta 3 ku busa kocura mukino ni iki cyabuze umukino wa Gisagara no APR ngira ngo byose byarakurikiranye muzitsindwa zo byose byarakurikiranye ni bya bintu byo ni kuvuga ngo ni pressure abakinyi bagiye ku pressure nyinshi so ituma bakora amakosa menshi ya byo batari bamenyereye ya muratsinzwe match zombi biragaragara ko mwahise nubundi mu buramahirwe yo kuzamwakina finali wenda umukino wa gatatu ngira ngo wo mwarawutsinze umukino wa gatatu mwarawutsinze abakinnyi bawe babonye batazagera finali byuze ngo batanire igikombe mwarimu ufite wowe ubwawe wabyumvisha ute cyangwa se ibyumviro byawe byari ibihe abakinnyi ntibacitse intege ngo bumve ko wenda byakomeye cyane ya bakinnyi bacitse intege nanje nacitse intege ariko urareba uri muri competition ufite kurangiza akazi ya so twari dufite third place so ari yo option yo twari dufite gutsinda nitudatsinda turava muri playoff nta ntsinzi yo dufite ya niko chatumye twikamata kugira ngo onyine dutsinde iyo third place kugira ngo mu murongo mutsinde umwanya wa gatatu ariko nubundi mwari mwandatsinze na match ya gatatu okay hari ikintu wenda ngiye kugaruka mbere yo kubaza wenda ku mafinali ndetse wenda nuko wakinnye umwanya wa gatatu hari abakinnyi babiri tugiye kugarukaho dere kuri kapiteni w'ikipe y'igihugu umukunzi Christophe banamutwereke wenda ku mashusho uragira icyo umutubwira wenda n'abakunzi bacu bagenda bamubona uyu musore twagiye kumva twumva ntabwo ari bo bakinire bamwe bati arasaba yuko yakongererwa kontra kuko ya mbere yari yarangiye ari kugasanga ni ibintu bya rusange abandi bati ntabwo abanye neza na ekipe kuri mukunzi Christophe wari n'umukinnyi wenda wagiye nabafasha muri sezo yari yabanjemo natwara igikombe hari naho yahawe igihembo nk'umukinnyi wanitwaye neza muri iyo sezo mwatwaraga ibikombe kuba yaragiye uratubwire se yagiye ate ese ntacyo byahungabanyije ekipe n'ubundi ku musaruro of course cruising umukinnyi uwari wese hari ikintu ari mukunzi ari uwundi mukinnyi hari ikintu cyo iya adinga ku kipe ariko hari ibintu byo biba biri above mukunzi inyuma nyine mukunzi yarangije amasezerano so bavugana nawe bavuganye nawe aravuga ngo ariko nzakina playoff zonyine nzashakaga amasezerano yo gukina playoff oya we amasezerano ye yarangije before playoff cyane ariko abwira komite ngo nzakina nzakina playoff baravuga ngo eh okay nta kibazo ni buzakina playoff so ngarutse aritoza yitoje gatatu arangije kwitoza gatatu ntiyongera kuboneka mu ntabwo cyemwe ijambo nabonye mu bipimishije nawe yarahari yes yarahari so ubwo baranje kwipimisha dutangira imyitozo yitoza gatatu aranje kwitoza gatatu ndamubura kuri training ya kane so mubuze kuri training ya kane mbaza captain ndamubaza bimeze bite avuga ngo ntacyo cyaje so mbaza committee ngiye kubaza committee nsanga yarabandikiye mukunzi yarandikiye committee ariko uvuga ngo amasezerano yanje yararangiye ariko niba ikipe niyumva ishaka kuvugana nawe yamushaka okay so of course committee already yari yavuganye nawe yavuganye nawe already yaba promisinze ngarakina babona ntakinnye ahubwo azanye wenda so umuntu nkuwo uri kureba nta kuri guhari sometimes ureba yuko bira conflictinga byinshi bira biragira ibibazo cyane so
ni nico cyatumye dufata decision yo kuvuga ngo abahari kabakine then turebe nkuko twaje imbere cyane tujye kundi witwa Mutabazi Eve Eve Mutabazi yaje avuye hanze muhita mumwakira icyo gihe n'ama equipe yandi yaramushakaga mu kumwakira ntabwo twabonye wanakoreshwa cyane cyangwa se nabwo yakunze gukina nyawe ejo bundi muri playoff twumva ko nawe atazakina baba bakinnyi babiri dusanzwe tuzenda aya n'abakinnyi b'ikipe y'igihugu bakomeye nawe gahunda ye cyangwa se situation yo ihagaze ite kuri Mutabazi Eve Mutabazi Eve uribukaje kuza yaraje then asubira Japan regi muha permission yo kuja Japan agarutse ibuka yari yaravuze ngo ntarongera no gukina cyane yari yareretse no gukina yigeze no gutangaza ko asa nkuri tayarinze ngo agiye mu bindi then after some time avuga ngo nta kibazo ari tayari gukina so avuze ngo ari tayari gukina avuga ngo nta kibazo yumvikana n'ubuyobozi atangira kwitoza so atangiye kwitoza aho niho hajemo COVID so hajemo COVID ibuka twakoraga ya myitozo yo gukora uri wenyine ukohereza za video ya cyane abatoza mureba niba bakora so of course iyo myitozo ntayoherezaga video so then after dutangira ya myitozo yo kuba bari bake yeah so bari babiri batatu nabwo iyo myitozo ngira ngo ntayayijemo yajemo rimwe gusa so ageza aho komite ivugana nawe ari kumubaza kuri ibyo bibazo niki avuga ngo ari tayari ku traininga so ariko ahagataho yarambye ngafite yarafite kuja muri trials so nambye ngo nibwo giye kuja muri trials andikira komite niwandikira komite then iragusubiza officially I think ntayayandikiye ageza aho aranje kuvugana n'abayobozi abasaba release letter so nje wari kubasaba release letter maybe nje naratekereje ngo already ari kuja muri trials is already so yarafite urumva we waruzi ngo ni byarimo so abashiraho pressure ngo bamuhere release letter then bakora iki barayimo kubera umuntu of course ushaka kugenda ntiwamugarura coach ari akantu kamwe wenda byagiye biba polemika hanze birasakuza aba bakeneye bombi ntabwo bumvikana n'umutoza Benoni Mugisha gira ngo nawe wagenda kubyumva byose biba bigenda bisohoka niyo mpamvu bari gusunika kugira ngo bagende ati na Flavier wenda agenda bakagarura tese we niyagiye wenda kubera ko hatumvikana n'umutoza ariko kubw'amahirwe turakwifitiye ahangaha ese umubano wawe n'aba basore wari uhagaze ute nta kibazo wowe ubwawe wishinjaga ariko se jewe nta kibazo cyo nagira n'umukino akanakazi cyane so yutari gukora akazi nta mfite no kugirana nawe ikibazo iyo ni kontra yawe yuba wishi cyane so njewe akazi kanje ni ukubahiriza contract yanjye so kubahiriza contract yanjye ni ugushiraho ibintu byo ikipe ifite kugenderaho imyitozo imyitwarire y'abakinnyi nk'ibyo none usually iyo utari muri uwo murongo niho wagirana nanjye ikibazo ariko bwa mbere kugirana nanjye ikibazo buramanza wagirana na contract yawe ikibazo cyane ako kantu so nta kundi kubera nta mvuga ngo maybe naje kugira ngo mbe best friend w'abakinnyi ugomba kubona umutoza kujya atsinde na guciye mu ijambo n'ubundi agomba kuba vestiaire imeze neza ari mu mwuka mwiza umwuka mwiza rero nta kuntu kuko wahata umuntu gukora akazi kandi agashinzwe Ni inshingano zo gukora akazi okay tubiveho rero ibyo ngibyo iyi sezo iragiye byanze bikunze waganiriye n'ubuyobozi mutegura sezo itaha ejo bundi tubona muri yubatse turebe kuri Dusenge Wycliffe ni umusore twamenye akinira APR azamuka muri ekipe y'igihugu y'abato yatozwaga na Paul Bitok yari na kapiteni wayo APR yari irimo abasore bakiri bato yayizamukiyemo nyuma ajya muri Gisagara ye wari mutajya mu basore tubona ko bari barashinze imizi muri vole ahita abona umwanya nyuma ajya
muri kanali sport ari mu gihugu cya Misiri ejo bundi turamubona za mbere y'imikino ya playoff ariko ntawo yari gukinira kuko nibyo ari byemewe nyuma gato mu gisohoka mu mikino tubona ni signing ya mbere muhise mukora musinyishije uyu musore wadusanzwe umukurikira ya yisanzwe umukurikira kandi nta I think burungu afite as a potential no musore ni mwiza kandi aracazamuka kubera imyaka ye iracari mito so expect him to be kuja hejuru cyane tuzatumye tumusinyisha okay uyu ni umusore aje ubona n'icyo azafasha muri ekipe kubigendanye n'imyanya yari hari kubigendanye nuko wenda warusanzwe uze ekipe yawe uyu musore azi yaradufasha muri left no muri receiver mwiza azi kubroka neza afite jump service nziza so bareba yarafite kinini cyo kudufasha yes cyane okay harabandi muteganya ya duteganya kugura abandi according ikipe dushaka kugira ngo ibe competitive ntaka masina natubwira ariko menya bikiri banga okay hari umusore nyuma yo kuri Twitter ya Reg Volleyball Club go postinga ko uyu musore yasinyishijwe Dusenge Wycliffe hari umusore dusanzwe tuzi ngira ngo bo yaba ari mu bugere kitwa Mike Shemos yoramuzi ndamusire mugenzi wanje uyu musore yaravuze ati congratulations bro welcome to Reg joining you soon bituma banavuga batese bihagaze bite umutoza aramuzi nange mbikubajije mbizi ko umuzi wenda mwanavugana no mukinyi ukomeye muri volleyball ese tumwitege muri rege ko yavuze ati rwose ndaye ku joininga bomb bro umusore tuvugana ku munsi so nihagira igicamo ngira mu muzakimenya ariko tuvugana ku munsi na nubu narindi hanze ariko narindi kuvugana nawe so tuvugana ku munsi nihagira igicamo tuzababyira dusoza rero hari uburyo yisezo ishize wayibonye yisezo APR gutwara igikombe bitubwireho nyuma yaho nkubaza we mbere yuko nkubaza ikindi kibazo cya nyuma ukubona sezon uko ama ekipe yubatse niba nta nubwo bamufite cyangwa se namwe mubona ko ari kwiyubaka ayo ma ekipe namwe muri tayari iyi APR yari ekipe tudamayirwe mu ma ekipe ane yaje muri playoff ariko tubona itwaye igikombe ku basore bakiri bato batanazwe iyi APR ishusho wayibonye wayibonanye muri imikino ni iki cyabafashije wenda nk'umutoza w'umutekinisiye first of all na first Eria na APR bakinye neza ariko kuva ku mukino wa mbere wayabaga yuko APR iri hejuru yari iri hejuru buramo gikino umukino wa mbere warayibonye ko ari ikipe yo kwitonda nabonye yuko iri hejuru ifite morale idasanzwe aba bari abahungu bari gukina ibintu bidasanzwe bakinaga ibintu biri simple ariko bidasanzwe badakora ama era so bituma bijana ikipe kure okay ubu rero ikipe ya APR biravugwa ko okay ngiye kukubwira ibihuha biri hanza nawe uratubwira ikipe yawe urabona iri tayari APR biravugwa ko ishaka abasore benshi barimo Madison barimo Sibo ni paseri wa UTB wanarangije amasezerano biravugwa hari n'abandi bakinnyi bagenda batekerezwa ikipe ya UTB kukuri guhari rwose byararangiye nuko batarabivuga kapiteni w'ikipe y'igihugu n'abakiniraga mukunzi Christophe azakinira ikipe ya UTB abonye bari natari bashyira kiti bazambara sezita hanze na swadi bayivuga ariko batamushyizemo ariko ukuri guhari yamaze kumvikana nabo nawe iyo kipe yawe yashyizemo Dusenge Wycliffe izashyiramo n'abandi iyi sezitaha muri tayari unatubwira ishusho ubonana sezitaha nusha kutubwire kuganya ariko muri rusange urabona bihagaze bitumwa kuta umutekinisi umwaka utaha champion izaba iri competitive kubera buri kipe icambere ishaka kwiyubaka na APR nkuko wabivuze ngo nta mwaye haga amahirwe ni gura abakinnyi bo mwebwe muzi ngo bafite amahirwe yo gutsinda maybe nayo muzayishira mu mahirwe ariko ni ikipe ikomeye already so already UTB irakomeye Gisagara irakomeye natwe rege turakomeye nubwo turi kongeramo abandi bakinnyi ariko next season izaba iri so competitive cyane
umutoza ngira ngo icyo nakubwira wenda ni inama watanga kuri volleyball watubwiye yuko nange ndemeranya nawe hari ikintu wavuze ya sezon mwatwemye ibikombe n'uno mwaka wa mbere wa rujano mu Rwanda twari dufite umutekinisien nka Paul Bitoke wafashaga mu maclub ndetse no muri national muri rusange igenda rye kereka udashaka ukuri kwa kumva cyangwa se udashaka kwemera ibintu uko biri hari cyagiye kigabanukaho mu buryo buri technique mu mitegurire cyangwa se nibindi ariko nkuko anabivuze twanabibwiye komite ko hari byagezwe ariko hari nibigomba gukorwa cyane no gukosoka kugira ngo sezo itayizagende neza kuko yingi wenda bakubwira ko ajemo covid ukabyumva ariko hari bitaragenze neza nk'umutekinisien ize nama watanga nireja nyuma jambo rya nyuma wabwira abakunzi ba volleyball ndetse wenda ubwo nabakunzi ba rege urareba before mu Rwanda habagamo abakinnyi benshi bakinira hanze so icyo cyo cyonyine kizamura urwego rwa vole cyane ariko urareba ubu ahubwo bari kwitahira ubu ni bake ni yango ni Wycliffe ariho n'undi muhungu wa APR umwana muto yaragiye nawe yagiye nawe so iyo ugize abakinnyi benshi bakinira hanze urwego rwawe rurazamuka kandi urareba ubu Bitoke yagiye Kenya ubu Kenya before ntari ifite umukinnyi ukinira hanze ntabwo abapro bari benshi ubu ni bane mu period yagiriye ni bane gusa so kimenyesha ngo twifuza gushakisha izo connections kugira ngo tugire abakinnyi benshi hanze n'abandi bari kuzamuka benshi hanze abari hanze banababa ambasaderi beza babangaho bari hano bitwaye neza niba bacu bagenda bakagaruka ubwo urumva n'abari hasi nta kizere bazagira kabisa cyane rwose ubutumwa kuri rege ku bafana ndetse n'ubuyobozi n'icyo bizeza nawe twita dusoza bafana n'ubuyobozi iyi season ntayagiye neza ariko next season tugiye gufatira hamwe kugira ngo tujane igikombe cya shampiyona reka ngushimire cyane urakoze cyane nitunagutumira no gutabuzagaruka nta kibazo suriza abayobozi ba rege nyuma yo kuzana ama ekipe mu mikino y'intoki aba basket na volleyball hari ibyo mwakoze kuko impamvu tuba tubashimira ama ekipe yacu ni make iyo tubonye ekipe ishobora kuza ikazi nahangana burya turabyishimira nabyo batubwire ko turabashimiye kandi bakomeze bashyiremo imbaraga ejo ntituzumve ngo bagiye cyangwa se hari ikibazo cyavutse kuko ejo bundi twe twumvishe TV ko hari akabazo kajemo ariko bahita badukosora batubwira ko na next season bahari turabyishimira aho natwe batubwirire ko twifuza kubona ekipi ikomeza kandi igashinga imizi ikaba ari ekipi itwara ibikombe Jeff ngushimira kuri technique twagiye tubana reka duherekeze umutoza Benoni Mugisha ubundi natwe turagaruka mu kanya n'izindi gahunda n'amakuru ntimugikure Let's go.